Abatuye mu mujyi wa Kigali bo barashishikarizwa kubaka bakurikije igishushanyo mbonera cy'umujyi kandi bakabisabira uburenganzira mu nzego zibishinzwe. Ibiro byagarutsweho n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwo bagiranaga ibiganiro n'abayobozi b'inzego z'ibanze mu turere tugize kuri uyu wa gatanu. Pasco Buhura na Janvier Mbonyi Muvunyi baratugezaho iyi nkuru mu buryo burambuye. Yatangiye ejo bundi kandi ahantu akorera hari ubuyobozi burahari. Ni naho ibintu bigorera, ni naho mpamvu tugiye kurwana n'ibi bintu biteza crisis. Ikibazo cy'imyubakire mu kajagari n'isuku nke biri ku isonga mu byatinzweho mu biganiro byahuje abayobozi b'umujyi wa Kigali, inzego z'umutekano n'iz'utugari, imirenge n'uturere tugize uyu mujyi. Ni ibibazo ngo biterwa ahanini no kutagira ubwangamugayo muri bamwe mu bayobozi ndetse n'abaturage, bisaba ubukangurambaga buhamye nk'uko umuvugizi wa polisi y'igihugu ACP Boniface Rutikanga abisobanura. Kugira ngo hagomba kubaho uburyo bwa transparency biciye muri communication strategy yo kumenya ati batura mu Rwanda cyangwa abantu bo mu mujyi wa Kigali nujya kubaka bikanasobanuka ko niba warubatse ahantu wanyuranyije n'uko igishushanyo mbonera kihagena inda bikure cyangwa ubundi babimenye in advance abantu batazajya batungurwa n'uko imashini igeze. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Samuel Dusengiyumva asobanura ko abatuye Kigali bose bafite uburenganzira bwo kubaka, ariko ngo babiherewe ibyangombwa n'inzego zibifitiye ububasha hubahirizwa igishushanyo mbonera. Aha nanone yasabye abayobozi gukora ibiri mu nshingano zabo, banakora ubukangurambaga mu baturage ndetse abaturage nabo bakirinda kudakurikiza amategeko. Ndetse twagira ngo tunagaragaze tunavuze tunatangaze ko twatangiye no kubona abaturage bacura ibyemezo byo kubaka. Hari bamwe ndetse bamaze no gutabwa muri yombi kandi niyo gahunda irakomeza, ariko turagira ngo tubaze abayobozi inshingano zabo bakwiye gukora ibyo bafitiye ububasha, hanyuma noneho bakabagira umuturage inama zo kujya gusaba uburenganzira aho ababutanga. Icya kabiri ariko ni ukugira ngo n'abaturage nabo turaza kubabaza impamvu bakora ibyo bintu batabyemerewe, ariko tubibutsa ko nyine aho kugira ngo bikore biguhombye wasaba uburenganzira. Gusa ikiriho cyo nuko dukomeza n'ubukangurambaga. Abayobozi bitabiriye ibi biganiro bemeza ko batahanye impamba ikomeye izatuma bakaza ingamba zo gukemura ibibazo byagaragajwe, dore ko ngo rimwe na rimwe binaturuka kuri serivisi mbi iba yahawe umuturage. Ni ibiganiro byateguwe mu rwego rwo kwibutsa aba bayobozi kongera ikibatsi mu mitangire ya serivisi, barushaho gukorana n'abaturage no hagati yabo ubwabo, hagamijwe kubaka Kigali yifuzwa. Ariko byose ngo ntibyashoboka abaturage batabigizemo uruhare rukwiye mu guca akajagari, isuku nke, ibitezo umutekano muke no kubahiriza amategeko muri rusange. Pasco Buhura, Televiziyo Rwanda.